Ku wa gatanu turi ku itariki eshanu z'ukwezi kwa gatanu. Turi ku wa gatanu, turi ku itariki eshanu z'ukwezi kwa gatanu. Gatanu eshatu, turi mu mwaka w'2023, ariko kandi turi ku isaha y'isaa saba zirenzeho iminota 9, twinjira mu kiganiro Sports Zone. Twatinze ku rugamba. Twatinze gato cyane kubera technical arrangement. Ubwo rero twinjiye mu kinani baravuga ngo twinjiye mu kiganiro nk'abasirikare bagiye ku rugamba. Wabonye ko bita James Milner agiye gusariza mu Brighton. None Brighton rica amakipe we. Ibyo nasomaga hano rwose baravuga ko asinyiye amasezerano y'umwaka uri muri Brighton. Ariko nibyo agomba. Ntabwo reka ndiye Brighton niba yakumvira. Nibyo agomba gusimbura Makarista. Ko Makarista ntabwo ari umugumane. Akajya muri Manchester United. Cyangwa se yaba ari umusimbura mwiza wa Eriksen. Player of the match ntabwo barabyandika ariko Fabrizio Romano ntabwo yabeshye. Imbonye inkuru za Fabrizio Romano. Fabrizio ntabwo ari umutaramu nabonye kuri Facebook. Inkuru z'ikinyamakuru cyitwa ESPN. Ubwo ESPN baratinda. Ariko yizanye. Iba ari official. Hari umutaramu kuri Facebook witwa ngira ngo ni umunyakameron. Umugore nahoze mwereka Maxi. Kuri Facebook ahubwo hari unabonye kuri Twitter, kuri Twitter. Yitwa Derek Kateis Kaiser. Nawe ku makuru y'i Burayi abaguruka nguyu Derek Kateis yavuze ngo uwitwa urumva perezida w'ikipe ya Napoli ko batwaye shampiyona. Yavuze ngo dutwaye shampiyona, icyo ni icya mbere. Ati turashaka no Champions League, ati amafaranga arahari, ati amakosa twakoze iyi sezo muri Champions League twavuyemo ku bijyanye n'amakosa y'abasifuzi mu mikino ibiri ngo batsinzwe. Hose baraguwe kabisa. Hanyuma rero nuko uko twinjiye mu kiganiro, ariko nk'ibisanzwe n'ubundi bafite ibikorwa benshi turi kumwe mu kiganiro, tuba turi kumwe na Jiyasane mu gakombe. Yes, Jiyasane mu gakombe ngewe rero nayatatse tayari. Amafaranga 200 ni kuyigura, iyi ngiyi nanjye mu kanya kabisa. Urayataka. Ni gahunda. Pompe. Cyane numvaga nshyushye, afite ubushye bwinshi. None se urashira. Hanyuma ariko wa muja wa mujene muri IPRC wa undi ucuruzayo ko turi kumwe hari ari ahandi reka da yahaje cyagi yari arize yahaje aransuhuza ndambwira ati mise nkwibuka mana kabisa ambwira ati se je zasa na wazimaze ati zira nicyo kintu cya mbere gishira kiri no mu bintu bya mbere bituma nyiri hariya kuko ziranyinjiza ku rwego ruri hejuru. Ubwo rero ni uko bimeze. Je yasa no mu gakombe kugura amafaranga 200 gusa mbona bashyize muri logo, biraza kugenda gute? Umutwe wawe uciye ni kuri BTN ku mutwe. Ya kwa fe ni Yves Bisuma. Ya kwa fe kugaragara ni ibibazo. Ya kwa fe kugaragara ni ibibazo. Yves yanyishe rwose. Ese ni biki cyiza kuri stade? Mubwira nti turi rabe aha Yves na ronda mwemeye ari. Je asa nuko kumbi kona frama 200. 200 yo. Rero sa stana ni mugoroba ndetse na nijoro nicyo kinyobwa ushobora kunywa unaryamye bigakunda. Ahantu hose wakinywa kandi ukaryoherwa kanamera neza cyane. Wa ugenda mu nzira kuko karatwaritse. Ni Je asa na rero navuga ko ari insirimu cyane, uburyo iri packed cyangwa se uburyo ipakinzemo cyane. Amafaranga 200 natu mugayi kaserije biragoye witwe n'inyota ku rwego rwo hejuru. Ubwo rero aba sportif mu myitozo itandukanye, mwitegura amarushanwa atandukanye, mushobora kuyikoresha muri ekipera. Ibintu bikagenda neza cyane, neza cyane. Ariko ibintu bigomba kuza kugenda, ariko n'umuntu uko twavuga ngo dufite ji asabe mu gakombe, ariko turi kumwe n'abandi bafatanyabikorwa benshi bagiye batandukanye, barimo Ingufu Gin Limited, barimo Matora Rwanda Form, barimo Matora ya Dodoma, barimo Nobilis ndetse na Sentinelo, ndetse na Blue Flame, ndetse na Gorilla Games. Aho Gorilla Games gufitiye gahunda nyinshi zigiye zitandukanye, harimo nk'uburyo bwa Bet Builder, aho ushyira amafaranga 200 wowe ukaza kuza kwirira akayabo, ushyizeho ipari yawe ugashyira ku ipari imwe, ubundi wamara gushyira ku ipari imwe bikagenda gute? Uri kuvuga kuri Gorilla Games Bet Builder nka match ya yarayibaye ya Napoli na Udinese.
binjijanyije ushobora kuvuga tu wenda kubera ko Napoli ifite forme yasabaga inota ushobora kuvuga tu wenda haraboneka mu itego bibiri duhera kuri kimwe n'igice kuzamura muri match ukaba wavuga tu wenda Victor Osimhen arabone igitego cyangwa ukavuga uti match rangira rusa donc baranganya draw nuvuga ngo twutundu twose duto duto ugenda uvuga muri match uko biribuze kugenda bituma amafaranga 200 azamura ibikombe bya none akaba donc wabo wariye ukaba warya gatubutse rero hamwe na Gorilla Games abwo rero abantu mu betting ku mikino igikomakomeye ujye ufata umukino umwe uvuga uti uvuga ibintu byinshi ubona biribuze kuba ufata umukino uko wicara ukavuga uti harimo ibintu byinshi bitandukanye hanyuma iyo byose bibaye bya bikombe bya byagiye bizamurwa n'ibintu byinshi na opsiyo nyinshi wagiye uvuga bituma rero nawe mu gihe cyo kujya kubikuza cyangwa gukora gukora withdrawing y'amafaranga abari menshi rwango 200 ariko azamurwa na byinshi wagiye uvuga biri mu mukino bityo nawe ukabarya gatubutse hamwe na Gorilla Games kabisa bityo nawe ukabarya gatubutse hamwe na Gorilla Games hanyuma rero twiga makuru yacu y'imikino twese cyane ko tuyahera muri championnat yacu y'u Rwanda aho rero bageze ku munsi wa 28 rero umukino ikipe ya Kiyovu Sport n'ikipe ya Musanze harimo ibibazo byinshi byo bitandukanye rekaba ari umukino tugenda duhera Yves dushyiraho amashusho y'umukino wa uheruka Kiyovu Sport itsinda Musanze ibitego 3-0 urakoze cyane Yves hanyuma n'umukino n'ubundi uheruka ikipe ya Musanze yakubiswe n'ikipe ya Kiyovu Sport ibitego 3-0 yari nameze neza cyane ko ni Kiyovu Sport iri ku mwanya wa mbere kandi none yagiye ku kibuga ikibuga boneye amanota 3 igihe bajyagayo kugaba Emmanuel Woki kano kanya Saddam cyose cyambye ndibuze kubaza kipe Kiyovu Sport iracya urano ko hano iracyakomeje urugendo cyangwa ishokoza gutsikirira hano ikipe Kiyovu Sport irabizi ko gutakaza uyu mukino mu mikino ifite kwanza yurebye mu makipe sigaranye ubona ko mu mikino ifite ukomeye cyane n'uyu nguyu no mukino n'uyu wenyine Sunrises ndi kuvuga mu buryo donc mu gukomera kwayo Sunrise hani hagaze ni ikipe hani hagaze n'umukino hano uzabera ibyo bintu uko ari bitatu kuko Sunrise hani hagaze sahantu hakanga Kiyovu cyangwa se ku buryo Kiyovu yagira ubwoba ariko ikindi kintu Musanze ishobora kugoreraho Kiyovu ni ikibuga ari namamvu Kiyovu iri kwitegura kujya gukina kuri ibibuga yitoreza kuri malaria neje no bitoreje Kiyovu. Nuvuga ngo Kiyovu irabizi ko ni ikipe iyoboye kandi burya iyo hari umuhanga wavuze ngo kuba uwa mbere biroroha ariko hagora gukomeza kuba uwa mbere. Donc kuzakomeza kuba uwa mbere. So ubwo rero Kiyovu irabizi neza ko Musanze iraza barajya gukina ivuga iti muri ikipe iyoboye Musanze nayo yatangiye kuzamo akajagari byo turaza kubigarukaho ko umutoza Adele wamaze kugenda ariko nyine n'icyo bivugomba kuba nibishaka igikombe nibanze kuri Musanze mu nzira kuri bishoboka byose kuri Musanze mu nzira ariko nanone yitegura ibikomeye cyane kubera ko Musanze nayo si ikipe muri misiri gutsinda hagiye aho impinduka z'abakinnyi bamwe bashyirwa ku ruhande no by'umutoza yazize bashaka kuzakora impinduka bakagaragaza ko wenda umutoza rero cyari ikibazo cyangwa icyo nacyo Kiyovu kishyira mu mutwe wacyo ko we wayo ko kimwe mu bishobora kugora Kiyovu ari abakinnyi ba Musanze baramaze iminsi bicazwa bagarutse kwerekana ko ikibazo yari umutoza umukino naho ikipe ya Musanze ntanaga ari ikipe ikunze kugora Kiyovu cyane ariko twagiye tubona ikipe ya Musanze idafite umutoza ukabona ahubwo nibwo irimo irakora akantu uyu munsi nishobora gukora akantu ku munsi w'icyumweru Musanze ni ikipe navuga ko nagira zinduka muri shampiyona twese ko ikipe izinduka kuko hari amakipe agiye itsinda rwose kuvuga uti si bigenze no ntubigenze bite uribuka amakipe nka Sunrise ira itsinze itsinda iwayo ukabona nyine ni ikipe ntabwo ari ikipe yahojeje kubera ko uko yatangiye shampiyona n'uburyo yasoje donc n'uburyo nayo igeze magingo ayo ubona ntabwo balance irimo nyine ubona ko hari imwe baratsindaga ejo bakanganya ejo bagatsindwa n'uwo ni ikipe itaragize guhozaho muri shampiyona ariko ishobora gutesha amanota Kiyovu igomba kwitegura a consequence kubera ko ahantu igiye gukinira kwanza ikibuga imvura ishobora no kugwa twabonye amakipe yagiye ahagorerwa nk'ikipe ya Kigali barabyibuka yego ubundi uriya mukino wa Kigali na Kiyovu Kigali na Musanze Kiyovu yakabaye ufata isomo ni Kigali yaragiye barayatatse
Ku itariki 26 niho match yabaye z'uko wa kane AS Kigali irahateseka cyane. Ni Musanze rugukira muri no minsi ni naraye amajyaruguru irimo imvura nyinshi. Kiyovuga mu kwitegura ko iyo mvura ishobora kugwa abakinyi ba Musanze iyo mvura barayimenye gukina mu mazi barabimenyere. Kiyovuga rero gomba kwitegura circumstances zose. Ko na match bashobora kuyikina Musanze kaba yakubanza igitego urumva yamara kubanza igitego imvura ikagwa mukajya kugama. Mukajya kugama mukagaruka noneho Musanze musaba kuyishyura kubikuramo imvura yaguye. Imvura yanaguye. Musanze ikiyovure kintu isabwa. Igize ishaba match igatangira imvura itarago. Ni kujya mu kibuga mbere. Itegwa kirikare. Itange Musanze mu kibuga kwinjira. Kwinjira mu kintu. Afirize itirangira. Hanyuma se ikipe ya Musanze yo n'ibibazo byayo ntibishobora kuza gutuma ahubwo abakinnyi bashobora kuza cyane ko twabonye umutozo w'ikipe ya Musanze muri minsi utarimo barabanzamo abakinnyi basa nk'aho bagize ekipe ya Musanze kandi kanya barimo bagiye mu kibuga cyane ko ni ikipe ya Musanze yo wenda nta kintu ni guharanira cyatari ariko se ntibishobora kuza kuba ikibazo ku ikipe ya Kiyovu Sport kuba ikipe ya Musanze noneho igaruye nibyo nabwiraga mvuga ni kuba hari abakinnyi bari basanzwe umutoza arashyize ku ruhande kuko umutoza arabizi ko muri gasoji yigeze kubikora bitwa ba Maripangu kimwe mu bintu yazize yego n'atabakinnyi n'umutoza ukunda kuzana filosofi z'agashaka kuzinjiza mu bantu kandi ku ngufu donc akabikora namuntu agishije inama kandi akabikora asa naho donc ashaka kubibinjizamo ku ngufu. Uyu munsi rero abakinnyi bari basizwe ku ruhande kuko hari n'abamaze no gusezera kubera we nta munani nta gakiri mu kinyo Musanze n'ubwo imuhemba kubera bavuze ati rero wigendere tuzakomeza kuguhemba mpaka kontra yawe igize gute irangi. Abitwa bawe n'amanda bafura bari baraparitse bibiri Musanze bavuga ati twebwe ntago yarabanze kubakinisha. Uwitwa Peter Brevor urutazamu wabukomeye cyane kandi ari muzima yaramushyize ku ruhande. So ubwo rero abakinnyi baramutse bagaruwe mu kibuga byo nabitangire mvuga ni bashobora kuza baza kwerekana ko noneho ikibazo ari umutoza ikibazo atari bo kandi berekana ko bashoboye kuko abenshi muri bo ni abari gusoza contract zabo bakeneye undi munyu wasize itaha. So ubwo rero Kiyovu irasaba donc kuza gukina umukino ijo donc iza gukina umukino ijongera n'ibintu byinshi bitandukanye kubera ko niba uyu munsi Musanze babwira ko wenda ikibazo bafite ari misunderstanding zari ziri hagati y'umutoza n'abakinnyi umutoza akaba yamaze kugenda urumva ngo igikurikira nuko abakinnyi bagomba kugarukana imbaraga bereka ubuyobozi ndetse n'abafana ubwo begaragaza ko ikibazo yari umutoza ikibazo atari abakinnyi ubwo rero Kiyovu yitegure ibintu byose Ahmed Yader nagenda yadushyiriraho tunaganira no kuri we n'ubundi n'umutoza aragarutse mu kwa kabiri ku itariki ebyiri z'ukwa kabiri urumva yari amaze amezi hafi atatu amezi atatu mu ikipe yaje akihagera twabasomeye ya mafaranga bya bihano yari yashyizeho ngo niba usibye imyitozo niba ngo bakumvishe ifuke wanyweye ubwatsi bw'urwagwa ngo niba utariponze mu nama y'ikipe niba utagiye muri lokali niba wagiye hanze y'ikipe nta ruhushya azana ibyo bintu byari ibintu nka 11 kimwe mu bintu ngo byababasha abakinnyi ba Musanze byanabagoye kubijera bigenda bikururana bigera ku bakinnyi bakuru bamwe bashyira ku ruhande ba Murani afata imodoka aritahira bibereye mu rugo nta kipe nubwo ikipe imuhemba aravuga ati rero jyewe ibyo nshaka kubapurikamo mugomba kubyubahiriza utabyubahiriza agafata inzira gata birangira rero avuze ati ejo bafite umwanzuro bavuga ati kuri match ya Kiyovu ntabwo turaguhagarika ntuzayitoza aravuga ati jyewe akazi kanjye no gutoza namuhamagaritse gutoza jyewe mu mimi byanjye nitahira kuko umwungirije we yagiye yaragurutse wowe umwungirije we yaragiye baravuga ati rero jyewe sinshobora gusuzugurwa kuri iyo level tugere mu masezerano turebe icyo abivuga mu mereze ayanjye ubwatsi bwanjye mfata indege nsubira iwacu mu Misiri. Hanyuma se ibingibi hari icyo biribuze kongera kuri Musanze se akenshi amakipe yo mu Rwanda akenshi umutoza avuye mu ikipe ikina neza ntabwo ari mu Rwanda gusa wabonye ukuntu Kiyovu n'ahantu hose ku isi wabonye ukuntu Kiyovu yakinnye neza itozwa na Mateso ikibazo ahubwo Musanze iratozwa nande imurora Japhet se nahari kaza kubibibazo
undi mukino mu yindi mikino imwe nimwe igitandukanye iva agenda kabisa dushyiraho mu yindi mikino imwe nimwe igitandukanye muri championnat yacu y'u Rwanda Primus National League 2022 2023 uyu yindi mikino rero umukino w'ikipe ya Mukura Victor Sport n'ikipe ITC hari icyo uvuze cyane umukino wa icyo uvuze n'icyo cyakinabwiraga cy'abana ba Mukura gusa Mukura na ITC ITC zarje byinshi ikipe ya Mukura Etincelles zakubitwa ibitego byinshi cyane hariya rwose bageze kumeze no kwihanganisha umuryango w'ikipe Etincelles kuko wari umutoza wabo wari wungirije yitabye Imana umukongomani komeze kwihangana rero Imana ikomeze kubana nabo ikipe Etincelles n'ikipe ya Mukura Victory Sport Mukura Victory Sport iri wabo Mukura igomba gutsinda ikongera amanota Rwamagana City na Police Rwamagana ryo bwatsi ejo Police wabonye yitoza mu kavura basore bameze neza cyane. Nesko nabonye ariko atarabi hari abatito batari. Majese ndego mwaka warangiye imikino kuri police. Mwaje ntiyari anahari. Mwaje ngo afite ngo yasoje match ya Rayo ngababara. Ko manager yambwiye. Asa majire yatsinze igitego kimeze kuri aho kubuke ukamubona. Hakizimana HD. Hanyuma akandi ko tsinze igitego cy'umwaka. Cenza abantu. Abatarakoze imyitozo. Yari abamaze. Abatarakoze imyitozo barimo. Barimo Hakizimana Muajiri barimo Savio nubwo yarahari cyane barimo Rutanga nubwo yarahari barimo Zidane nawe yarahari ariko ntiyakoze barimo Migi yarakoze ndumva arabo ngabo bane ahubwo Emiri waramubonye Emiri oya Emiri yumviye kure Nesko ataje gukora kandi ari umuzamu wa kangahe? Ari umutara muri kudukurikira muri Central Africa. Wa wundi se? Wanda tuzaga muri basket? Ubwira ati how are you Christian? Musanze yitwa Christian. Musanze ni ikipe y'iwabo. Uvuga ati Musanze yacu rwose ni ikibazo ati impinduka zayo bituma idatera imbere. Mu bijyanye n'umusaruro ati haburamo impinduka. Kati burya kandi impinduka yo ziba nta zitagamije iterambere ry'ikipe ati birayisenya niko yambwiraga ariko ibindi yambwiye avuga ati ni ikipe mu myaka ishize yatozwe n'abatoza batandukanye ariko ntivahire nibyo rero wita Christian Imera ako ubundi buri ikipe yamusanze nuko ikibazo ari abatoza cyangwa n'ubuyobozi bushobora kuba ari ikibazo ikipe yamusanze kibazo n'abatoza gusa cyane ubuyobozi bushobora kuba ari ikibazo ikipe yamusanze administration yamusanze iri ntabwo iri donc ihamye ntabwo buriya kandi ubuyobozi bw'ikipe ni fondation ni naho rizipfa zituruka kuko niba ikipe uyu munsi umuntu wese uyinjiyemo yumva ko ari kongwe yego ikindi kintu kica musanze ni kimwe ngo abegereye president w'ikipe baramubeshya cyane kuko ikipe iri mu makipe avugamo betting kandi itsinda ry'abakora izo fixing nababeshya Musanze ko donc arabo kuyifasha donc gutera imbere ni ikipe usanga harimo abantu batwenda wowe Serge nubwo tugufite muri ikipe wenda uri umureyo nitujya guhura na Rayo tuzaguhagarika ntituzakubone kuri ntago zabuhari muri local bakaza bakavuga ati Serge wowe nundi tujye gukina na APR kandi uruba muri APR n'ese waba mu ikipe uyishakira ibyiza Harawe bigira kuvuga ati wowe n'ubundi uro kudutsindisha. N'ubundi wowe kuri no match. Iyi ni ikipe ivugamo abantu batatu baba betinzi. Ba fixing match zayo. Musanze. Bagashyiraho ubwatsi bakaryise. Hari ibyo byo prezo ikipe nabyazi kubera. Yasuko cyose ubuyobozi. Nyine naho ngo ubuyobozi bw'ikipe yo butari hano. Ngo bushyireho imirongo ngenderwaho, imirongo migari. Ikipe rwose winjije muri tabakongo. Hamwe n'usanga ati umunaje kuko ari kumukina. Yemo mvura mvuze ngo ati umunaje akavuga ati duhagari kumukina. Yemo mvura mvuze ngo ubuyobozi ntaba abato ntago nta mutozo ucyora kuvuga ngo uretse wena se ningabiruko bahagarira iki bahagarira bahagarika kuri stade. Ariko muno umunyakinyo wayitozaga bavuga ko yagiye ate. Bavuga ko yagiye ate. Umunyakinyo wayitozaga. Frank Una. Eh. Nawe yagiye nyine nk'abandi bose ariko yazize donc we ubwumvikane buke n'abagenzi be kubera ko na donc nabo bagomba kubibona kubera ko we hari uko yumvaga ibintu avuga ati dukora ibintu guca ABCD kibazo ariko agasanga kuri bo abo bibwira ni nk'agashya kuri
urumva ko kibazo n'undi ari ubuyobozi nyine umusanzu ubuyobozi bwayo ntabwo buri donc ntabwo buri buri efficace kuko akantu kose kabaye kahita kajegeza ibintu byose buri ari kiputa kumva mu rusaku n'ubwo ngubwo bishye so rwabyo muri Kigali bije bintu rwabyo mu ikipe ya police wa ya police rwabyo mu ikipe numva ngo yo ari ubuyobozi buryo ari myitwarire y'abakinyi hari giye ituruka ku ako buri ako ako ku buyobozi ako no muri gore ubuzi bwa rwabyo mpfa ku ni ikipe noye sibyo ese bugese bari bwa mu kwizina wapi wabyumva se mu ako musanze kenshi na kino nabonye no kuba ari ikipe y'umuntu w'umukire kandi wumva abantu bose buryo kuba yaguteranya donc kuba akenshi mu Rwanda tugira ikibazo wenda nk'umuntu basanga mu millionaire sibyo ariko wenda hari ibindi bintu yahagombye kuba akoramo cyangwa se ashobora gufata nk'izo nshingano buriya nk'umusanzu bashatse batora perezida donc uri akaba ari urana nka simba kunimeze numva musanzu akaba ifite CEO ariko uri ya nyine Trump ntabari perezida akaba ari umuntu uraho ngaho nyine uraho ngaho ufite ikipe nyine yifasha byose yego ariko bo icyo bamusabye akaba ari cyakora pana kuza mu buyobozi bw'ikipe ngaraza kudiringa n'umukinyi ngo warwaye baramushyizanira ibirego by'umuntu ngo wanywe gatama ngagasiba imyitozo ibyo ngibyo akaba ari umuntu ibyo bimugera ari nka rapora pana kuza kumubwira ngo diringa ngo nakana ngo yanze gukina ngo tarabona prime donc ikaba ari ikipe ifite ubuyobozi ifite no muntu nyine ufite amaboko ufite ayo mafaranga ye ashyiramo apana mvuga ngo wenda ngo Trump ngo niwe ugomba kudiringa n'ibintu byose ngo niba prime ngo yatinze ngo ariyo bajya kubibaza icyo gihe rero akenshi mu Rwanda abanyarwanda ndetse n'abanyafurika tugira ikinyuma ngo niba mvugana n'umukire runaka reka mu ntiranye Serije bigende gutya kuko byo bibaho cyane mu kipe mu Rwanda ugasanga niba umuntu agera kwa boss nyiri kipe bamara gusangira icyo cyayi agatangira gateranya bagenzi be bakorana muri iyo kipe ati kanaka ati buryo aya match nubwo twatsinzwe ati reguzi ko cyari bimeze gutya na gutya ati nibyo so byo bishese so byo bishese ko bigeze kuba mu magaju kandi buryo bakire bumva vuba cyane so byo bishese ko bigeze kuba mu magaju kwa Tito na Sulaiman ati buryo waruzi ko ati buruzi ko kanaka yira match twatsinzwe yari yaraye aganira n'abaruye cyangwa abayuvu ati nikimenyimenye se ko ariko telefone atayi kugize ngo ayigwaye ntiwabibona ati watubibona ati se buryo ejo akaba aramwirukana kugira ngo ubone space yo gushyira mundi muntu wawe ushaka ejo nawe ukagenda gutyo ati yazamwe na kanaka nawe bakaba baramubirinduye ikipe igahora muri ibyo yizengurukaho ukabona ikipe imaze imyaka 15 20 nta n'umwanya wa gatatu irabona muri champion irubavu agomba kubera imikino ibiri harimo umukino ikipe ya Marine izakinamo n'ikipe ya Bugesera ku isaha ya saa sita n'igice ikintu ukomeye Marine ikeneye amanota Serije Marine ikeneye amanota ariko iri kuyabona iri kuyabona amanota ikeneye buri kanya rwose urabona ko yanazamutse ifite amanota 28 reka ahubwo rero nitsinda Bugesera itigira itatu rimwe afere itira ahubwo ikibazo gihari se ikibazo gihari nitsinda Bugesera biri kujya hano uzi ko none ndi kumwe na Muze Desire turi kurakura urutonde dusanga hera kuri Sanlis umanura ku makipe ashobora gukurikira Espoir uzi ko amakipe yose yamanuka kuri Sanlis mu makipe azava ashobora kuza Sanlis ifite amanota 31 yamanuka nayo kubera ko ikipe yitwa Rutsiro ifite amanota 20 ntabwo yamanukiye mafite amanota sura yize hasigaye imikino itatu y'amanota 9 kandi reba ikipe iri inyuma itsinze match zose birenda gute narindwi ikipe zose ziri inyuma zitsinze match zose ikipe ikurikira ni iyi ni Bugesera ifite 29 Bugesera ya 14 isa ni ya 12 ndebera Sunrise aha niri ni ya 11 noneho Sunrise itakaje match zose amashipe eshatu ikipe ikurikira ni iyihe Bugesera Bugesera gatsinda zose ati ijya iba Bugesera nuko amagara zifite 29 itsinzwe zose Sunrise ya izindi zigatsinda ziri inyuma yazo kandi harimo imikino zizahura nayo zikayitira imikino nyine Bugesera izahura na Marine Marine izazitandika zose izo ngizo match zose sige Marine zazitandika ndetse umukino umwe uhe wareyo kuri Kigali Pele Marine izahabwa umukino wa Rayon Sports izawutsinda kuri Kigali Pele Marine izakubitwa ibitego byinshi umukino w'ikipe ya Bugesera n'ikipe ya Marine Marine ishobora gutsinda iwabo oya Marine ni kuri kubaza Bugesera irakubitwa Erike se ko bikomeje kuba bibi Erike ariko kubaza ari umukino n'umwe nta match batsinda ko bikomeje kuba bibi abandi jo aragizana na anniversaire Jean Eric sabe ko nziza kumutoza ariko ndabona bitari kugenda neza Jean Remy nayo yavutse itariki nk'iyi Shabita na Remy
bitana Jeremy abugesero za ugore bugesero musanze z'imikino ibura mu makipe azakurikira espoir nizo ngizo zirimo hera kusanze z'umano akoze ko bugesero ifite nayo kwa amanota 9 sigara siko bugesero ziko izagira ubavuka biri kwikurikiranye kwa tenseri sinzi ko rero tenseri akongera gusinda match ya kabiri noneho amplis iri mu rugo noneho Zeric iyo ndi baza fite se umukino wanyuma za kirana AS Kigali ah asiye rwo na championnat irangije na Eric na Kasa no mukino w'abatoza dutumike tubyihorera no mukino w'abatoza kabisa tumikira badutumye mu yindi mikino akatwe twangiza championnat wenda undi tubone ko tumikira imikino championnat imikino niyo ngiyo tuzanayigaruka ku munsi w'indi mikino ndu mukino umuntu yavuga waze se umukino equipe ya Rayon na Gorilla umwana nase amwe ni kipe ya Perda cyangwa na Espoir Espoir i Kigali musubire Espoir Espoir zongera itsindwa ko yasubiriza afero yanarangi urasobwiza taje bayihana bayihana imyaka ibiri ariko kwa Rayon na Gorilla umwana nase ntabwo wakora mu bwanwa bwa papa wawe rwose itazakora iba Rayon na Gorilla se ariko rero yitonde ko nandi kwa numukiye muri Gorilla cyagiye nimugoroba mwonye ko nade kuma nambwira ambwira atirane muri match abakinyi twakane ariko nta nubizi ko twitwayikaniye rekada abakinyi b'ubwabo eh ngo barayifite baba we yambwira ati rega hari ikintu kimwe utari kubona abakinyi dusigiye muhari ya benshi bano basa nk'abazamukaye na equipe abenshi basezerane mararangira barashaka kandi match tuzi ko mu Rwanda niho binyibwire kandi match tuzi ko mu Rwanda yahindura ubuzima igurisha abakinyi kaba yanahindura ubuzima niyo muri match Diasporo ishobora Diasporo yambwiye ati mutoza nako umufana washobora gutereje ati turashaka kanaka wo muri ikipe kuko ibintu adukoreye ni match rero ni bavuga ngo ni rero yitonde abafana bashobora kuvuga ubuyobozi bushobora kuvuga buti mworoshye twebwe twarangije championnat ntabwo tuzamanuka bati mudoze murebe mukine mutivuna wende rero kamera tuvuge gutyo sibyo ariko baje ni bari kuvuga bati ni match ahindura life ko amasezerano ari kurangira twashatse umunyu twashatse twakwirwanyeho nge n'umukino wabimbwiye mbwa tubakinye ubwabo bakaniye match kandi sonye n'ubimbwiye undi wari kwa yabimbwiye mu minsi yashize avuga ati imwe zimwe muri match tugomba gukanira nuko match zose zisoza shampiyona bagomba kuzikina ako kwirwanaho kugira ngo nkungu bu gorira imikino isa nkaho ifite kipe ya Gorilla ifite reyo ifite imizu ko imikino yose Gorilla ifite yayiguri abakinnyi bakwigurisha cyane Gorilla ifite Rayon sibyo Gorilla ifite Mukura Victory Sport yakiriye Gorilla yakiriye Mukura urukumva noneho Gorilla ikagira APR ku mukino wanyu urumva izo match APR Mukura na Rayon match z'ubuzima izo ni match zahita zituma ebana kashi ziku cyane Gorero Rayon cyangwa ni uwo mukino wenda niwo umuntu yavugaho wundi ariko indi mikino iraho tuzagira umwanya uhagije ku munsi w'ejo tuzabiganiraho tushobora guturagomba kureba uburyo ki twanashaka n'umuntu uzabuhari hano tukabiganira nk'uko twabikoze ubushize mu buryo bwimbitse ariko icyo navuga cyo ni uko Kiyovu niyo kipe abantu bose bazabahanze amaso rwose abakinnyi bari suspend cyangwa se tuzakina umukino na banyana benshi no bakinnyi 11 bakinnyi 11 barimo Gedeon Ndonga Bivula bari mu ikipe ya Tenseri Tenseri ifite abakinnyi batatu ndetse na Nsengimana Gedeon Rutayisiraman na Nsengimana Mbere Mali Rutsiro hakazamo Jonas Mbere Mali Dulu Ikenda Merci wa muri Gorilla Aimable Kwizera wa muri Gorilla Idrissa Niyitegeka wa muri Gorilla Semana Olivier wa Marine Idrissa Niyitegeka n'ubu Idrissa Niyitegeka ukina hagati yateje muri Gasogi n'umunzi Nikasogi nayitumye nayimwite nayimuzeho ni Gorilla hanyuma uwitwa Usoimana Olivier Marine FC Makaya Mapuya utazamo ukomeye na Bugesera Hoziana Kennedy na Katose Marine irayishe hano none kugira ngo wemere Marine ifite umukinnyi umwe wenyine tuzakina Usoimana Olivier ni nawe utsinda muri iyi minsi ari kubiterekamo ariko bafite na Bataiba nari n'abagitego Artile hanyuma ufite ikarita y'umutuku nawe harimo bose ni Singimana Richard afite ikarita y'umutuku
Why it is say? Ako rero tense na komite. Tere kubise police ifite karite mutu. Dekarot kebge twahe turye kuri cash cyase dukorere ku mafaranga twikurikirira ubutumwa n'ubundi bwa badutumye dutumikire abadutumye ubutumwa rero bwa ingufu gini limited ubutumwa bwa intracofit ndetse n'ubutumwa bwa matera ya Rwanda form twe tugaruke mu kanzu cyangwa mu kiganiro sport zone muri kumwe nange Kayitare Serge ndetse na Jamihigo Saddam batukurikire ubutumwa bwa intracofit ingufu gini limited ndetse n'ubutumwa bwa matela ya Rwanda form lo paladi di matela matela ya super flesh bakuzanye cyo intracofit kivuye ku mugabane w'uburayi ni kirungu umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intracofit iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Vodka Medom Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengera ikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye Muzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 3081 52 cyangwa kuri 0785 3029 52 Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba Gura matera utavuye aho uri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm matera nyarwanda Yes, hanyuma rero nk'ibisanzwe n'ubundi twegatwe tukomeza kuganira ku makuru yacu y'imikino agiye atandukanye hanyuma uwitwa Boneri Gade wa Rayon Sports byamaze kuba rero ibibazo rwose Gade wa Rayon Sports ati buhagaze ibintu bya rwasera ari guzana mu kibazo cyo nabikubwiye tukabagenze chaka gushwana nabo wowe watsinze kenshi iyo bamaze gukora save zabacunga bose ko bangana bahita bumva byakabaye ahita atangira kwituka bake kandi ubundi biriya urikumva abazamu bakunda kubikora na bakera ako bakabikora urikumva n'ubundi game yatangiraga bavuga karindirangira bavuga ariko uwitwa Boneri we arimo arahabye abantu kandi ni umuzamu wa kabiri uyu Boneri bihana yarabikwiye se kuko yitwaye nabi yitwaye nabi ku burenda bagenzi bawe ushaka kubana nabo ubona ikarita y'umuhondo ari wo ubyite asimura abona ikarita y'umuhondo yanasereye n'umukinnyi mugenzi we na workmate ibaze frame ubwo bivuze ko ubwo bivuze ko bivuze ko ikipe ya Sports ihise igiye gukinisha amani oya ntuzi tayari yakoze imyitozo Adolphe yakize ikiganza nago ngeje ari full cyane yakoze imyitozo dore nguwo rwose umuhungu wanyu Boneri se bona eh Boneri rero ubwo yabaye suspended igiye kingana n'ukwezi Championnat yarangiye hajye simwaka wa kabiri munsi ubwo bonako amuntu zabaza barya sari gusoza ngo na Masudi ari gusoza arasoje ubwo zongera guhura n'ubuyobozi ko bajye guhita bajya mu kiruhuko ubwo bagiye bagiye guhagarara ukwezi kandi bagogarara ukwezi niwe kuguhemba Lyonis niko bimeze mukazi munsi ko bigenda
Ese iyo hagaritswe kwezi uraguhemba. Since utakoze mu kazi wagaritswe kwezi uraguhemba. Mundi wagaritswe igihe runaka uragihemberwa. Birashoboka. Terwa n'iki nibikubiye muri bashobora gukata. Byanze bikunza nako bino bihano byagenda gutyo gusa ngo kuguye umuntu, ngo umuntu ngo umuntu uza ngo ngo umukize umuntu mu gihano kitarimo no gukatwa. Byanze bikunza no gukatwa bigomba kuza. Eh cyane. Nuko rero bimeze muri gahunda za Rayon Sport aho witwa Bonheur we byamaze kuba ibibazo. Ukwezi aragukubita nyine yitekereza. Haje ubwo ntanubwo abemere kwitoza. Dakose. Ukwezi kose ataboneka muri gahunda za Rayon. Haba inama sugari yakwaje. Ah. Ko ni kabaye. Ni nyuma yuko rero inama yabaye ku munsi wejo. Ya bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport ndetse n'abazinana na staff technique baza kwiga ku kibazo cya Bonheur basanga akwiye igihano kingana n'ukwezi bitewe nuko minsi 30 na bagenzi be umwarimu witwa Didier ndetse na miti meza akagiye kumukiza nabwo mbona atangiye kuzana ikitwa Rwaserera. Hanyuma twihuse cyane twigire muri Ferwaba ishyiramo ry'umukino wa basket mu Rwanda. Ni umukino rero n'ubundi ariko twiga turibanda cyane ku ikipe y'igihugu ya basketball y'abakinnyi ya 3-on-3. Abanje kutujyana muri shampiyona, katuye tujye muri shampiyona nta kibazo. Kwa gatanu uyu munsi ikipe ya IPRC Kigali iraki ikipe ya Espoir Samo ya muri Stecor, ikipe ya Regakire UGB muri RDK Sako Musamoya. Satatu aratangira match ya Orion ndetse na Kigali Titans muri RDK. Match yo meko meza. Habwo se kuba byishe yaba cyurika. Umukino rega buri gusoza. Oya. Ikomeye ni ingi kurusha rega na UGB. Asha. Yego. Hano rega si strashif. Ah UGB ko nabonye. UGB yakubiswe na Nusa na Orion. Oya nyine kora ikipe rega ifite abafana. Oya, iyi match ni byo. Ikaba ari iheruka. Ariko nyine urumva abantu bakabanza kureba iriya. Match ikomeye niyo bareba. Oya ndavuga mu buryo bwa attendance y'abafana. Samwe barajyayo. Aha. Satana ubundi niyo match y'umunsi rwose. Tugeyo. Nta kibazo. Match tujye kuyireba. Ntaribi kabisa. Uwitwa rya yitwa Kazungu ahandi kwa. Wa mujene wanjye ujye umpamagara. Siwumva ko pokazo arimo arankubita amakuru. Arimo arambwira ati iyi ni derby. Match ya nyuma ni derby match iri hejuru cyane. Match yo nerekana na Titans nizo kipe zazamutse subyivuga. Zazamukanye. Eh. Bakinira muri arena muri PK arena. Titans igitwara. Iyi ni derby kabisa. Ubwo ni kuvuga ko nese nk'abafana baza kureba rege muri bahita bitahira. Ni bahita bitahira. Hoya haraza nabandi. Iyi match ntabwo reka ko nako bareka nako bavuga ngo bareba rege gusa. Nimba uri umukunzi wa basket. Nimba uri umukunzi wa basketball. Ntabwo ugomba kuyireba ahubwo n'umutima wawe wose. Orion rero na Orion na Titans ni match amahane yo kureba. Match irakomeye cyane. Espoir hano irakubita agakipe ikicariye. Liste call. Ndabeye. Espoir rega iri muri top 3. Espoir iri muri top 3. Ni top 2 ahubwo ni ya kabiri. Yakubita umuntu iramwica. Hanyuma no ku munsi w'ejo hari imikino izagenda iba igiye itandukanye ku munsi w'ejo muri Rwanda Basketball League 2023 ni umukino umwe wonyine uzaba ku munsi w'ejo w'umukino uzahuza ikipe ya IPRC Musanze ku isaha y'isaha 6 kugera ku isaha y'isaha 8 iza bikina n'ikipe ya IPRC uyu bakinye muri Stecor. Ariko kandi ku cyumweru nabwo hazaba imikino igiye itandukanye muri Rwanda Basketball League 2023 mu cyiciro cy'abagabo kandi akaba ari icyiciro cya mbere ku munsi wabo wa 11. Ni umukino rero ku cyumweru ikipe ya IPRC Musanze izakina n'ikipe ya UGB. Orion izakina n'ikipe ya IPRC Huye. Tigers izakina n'ikipe ya IPRC Kigali mu gihe kandi Kigali turabwa umukino. Dore umukino uri hasi. Kigali Titans ku munsi w'ejo. RDK na Rege. Na Rege Basketball. Umukino se sazagwa umuntu. Rege izitonde hariya. Kigali Titans rege irakomeye. Muri basketball rero harimo twerekeza mu ikipe y'igihugu ya 3-on-3. Nanze ndebe uwitwa Bokatsa zose zivuye.
zose n'abayobozi babo bakoze buriya umwe yabaye uwa Titans undi ava muri Titans aba president wa Orion barakurujije eh ni president wa Orion ya muri Titans undi president wa Titans ya muri Orion dusuze cyane witwa The Ben Benjamin hariya kwa utajazi niho yibereye Muzebeni rero akaba ari umusore wa Kabeza wigiriye mu Leta Zunze za Amerika akaba rero avuga ati ndabakurikiye ubwira ati Sport Zone turagusaba Muzebeni kutigaragaza Friday ko tubona ibintu byakomeje kugorana kandi dukeneye ko iba Friday imesha ngomba kuba Vendredi imesha eh ikipe y'igihugu ya basketball y'abakina ari batatu yerekeje mu gihugu cya Israel aho yitabiriye imikino yo gushaka itiki y'igikombe cy'isi giteganyijwe rero kuza ku tariki 6 na tariki 7 2023 muri weekend iyi kipe rero yahagurutse ku kibuga bamwita Mutoka Mbarimo yize mpuzamahanga cya Kigali akurikiwe na kuri uyu wa kane tariki ya kane Gicurasi uyu munsi nyine nibwo yagiye cyane hanyuma umutoza w'ikipe y'igihugu Mutoka Mbarimo yize yitabaje abakinnyi bagera kuri bane ari bo Ngabonziza Patrick akaza mu witwa Nshobozwa byose n'umukiza Jean-Jacques Nisso turatsinze Olivier ndetse na Hagumi Intwari Steve hanyuma rero u Rwanda ruri mu itsinda rya kabiri hamwe n'Ubushinwa na Slovenia yasimbuye ibirwa bya Trinité Tobago Eh komeza na kibazo. Hanyuma rero umikino reka twegwe tene dukurikire ubutumwa bw'abadutumye. Burimo Nobilis ndetse na Sentinelo. Nobilis na Sentinelo ndetse na Dodoma. Matera Dodoma kabisa. Matera Dodoma. Ujyame neza uruhuke nta kibazo ufite kabisa. Matera Dodoma ndetse na Nobilis mu twegwe tugaruke mu gahe ko tugiye tugana noneho kuri English Premier League. Yitwa Matera Dodoma Nobilis ndetse na Sentinelo n'ibinyobwa habyengerwa mu karere ka Bugesera Ive Bisuma yitwa kasha abikurikirana rebe ukuntu adushyiriramo yitwa Nobilis adushyiriramo Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afrika y'urasazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma I want to buy kitchen materials any idea about the place Oh yes I use Blue Flame that seems to be the best burner in Kigali Welcome to Blue Flame Nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga basanganize rero Nobilis guta gin n'agasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire si indyoshya buzima Sentinelo icyanga kidahusha icyaka
Nobilis Gutajin na Sentinero zengwa n'abahanga bo muri Skydrop Industries ahiwacu mu Bugesera mu Karumuna. Tumwe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18. Duhamagare kuri 0788 31 83 83 cyangwa 0789 71 41 46. Hanyuma rero twebwe turagarutse none zase namakuru yacu y'imikino twihuta cyane gato twerekeza muri championnat ya English Premier League aho ku mukino wa kirane wahuza ikipe ya Manchester United ndetse n'ikipe ya Brighton Hove Albion bakinaga no mukino bagombaga guhuramo wari umunsi w'ikirane wa 28. Ikipe ya Brighton Hove Albion bwira ikipe ya Manchester United ati watsinze muri FA Cup ariko muri ikipe muri championnat ngomba kukwereka yuko penalty ara amahirwe biza kurangira ikipe ya Brighton Hove Albion itsinze ikipe ya Manchester United Mihigo Sada. Ibyabaye Manchester United yaraye igayitse. Yagaritswe rero ikipe ya Brighton ikipe ikomeye cyane za Hull Arsenal by the way. Ikanahura na Manchester City. Ikipe bita Brighton bigenze bite gukora kubera ko giye kuhereza ibintu hano. Hanyuma ikipe ya Manchester United n'urumva gusenya. Oya ntabwo uruna huye n'urumva gusenya yahuye n'ikipe y'urusha. Hanyuma urutonde rw'agateganyo rwa turaza nyine n'iki n'iki. Hanyuma urutonde rw'agateganyo rwa shampiyona n'ubundi muri English Premier League ikipe ya Arsenal. The Ben. Wallahi the Ben n'iki n'iki. The Ben avuga bimeze bitamakuru ya utajazi. Zaba ndefu. Ngazajya duhera ku gihe. Ajya duha ku gihe. Hanyuma rero ikipe ya Manchester City yayoboye. Urumugabo cyane Jean de Ben. Jean de Ben kabisa umubwire ngo. Kajete Kawera mama Africa. Jean de Ben rukumva. Utuye mu ajya atuye Ben atuye mu mujyi wa Uta. Atuye mu mujyi wa Uta cyaze. Asubira ama N Ben ahereba. Uta cyaze amikorera nuko twa hano turi. We akaba atuye mu kunyarwanda ruko. Asubira ya N Ben azire. Eh hari match yabaye yabwiye yari ushize. Biryoshye cyane. Kabisa kabisa. Ebanu ngo rero reka dukomeze tumwe. Jean Jeff. Fort Zone twebwe tura. Jeff avuga ati bimeze bite bimeze bite. Hanyuma rero twebwe amakuru yacu y'imikino twihuse cyane reka tuyakomereze mu yandi makuru agiye atandukanye. Ikipe ya Napoli muri English Premier League aba manager rero bamaze kujya hagaragara buku kwezi bagomba kuzatorwamo umu manager umwe wenyine. Abatoza bazavamo umutoza. Iyo bayita Napoli ikipe sana. Napoli nitwa Victor Osimhen. Yatwaye igikombe cy'agatatu cya championnat. Nakuru bazaje babereka imyaka atwaye ibikombe. Yagiruka 83 imyaka 37. 87 90 2023. Cyane. Nibwo ikipe ya Napoli. Ikipe ya Napoli ya Victor Osimhen. Ikomeje gutanga show. Yaraye itanze agashya kabisa. Hanyuma rero witwa Yohan Wisa yamaze kongera amasezerano y'imyaka 3 mu ikipe ya Brentford. Kihuta cyane katwerekeze muri NBA GSW yabaga n'ikipe ya Lakers ngo ni Golden State Warriors. Yakinaga n'ikipe ya Lakers rero biza kurangira. Ikipe ya Golden State Warriors yatsinze ikipe amanota 128 ku manota 108. Indi mikino rero ihari iraza kuba kuri uno munsi. Ikipe ya Celtics yaza kumanuka mu kibuga cyane n'ikipe ya Philadelphia. Mu gihe kandi Miami Heat iraza nayo kuba imanuka mu kibuga. Hanyuma rero ngo ni barimo barakina kimwe cya kabiri muri Eastern Conference ndetse na West Conference. Ubundi tukazaba tureba amakipe azagera ku mukino wa nyuma. Hanyuma rero twebwe NBA amakuru yacu twabageneye kuri uno munsi ndetse twari twateguye reka tuzayarambure ku munsi w'ejo tuzaganira icyo bita Premier League, Rwanda Premier League. Nimuzacire ko turararizwe kuzaganira cyane kuri Primus National League 2022-2023. Ese igeze ubundi harabura iki ngo ese ni ikipe ifite amahirwe yo gutwara igikombe? Ese izigomba kuba imitego yatangiye kuba myinshi izagera na izajya na Espoir ni iyihe? Byose tuzabiganaho ku munsi w'ejo kwa gatandatu kuva ku isaha 3 kugera ku isaha 5. Hanyuma rero reka twibe tubashimire buri wese wafashe umwanya we akabana natwe harimo The Ben akaza
hakazamo pokatsa n'abandi bagiye batandukanye hanyuma rero reka dushimire na witwa Iradukunda Ivan ari kubanga bw'ibyuma ariko nawe ngushimira kuko wakoze cyane Serge Kayitare Sabiri hanyuma rero umunsi weje nubwo tuzasubira mukomeze kugira amahoro y'Imana uwa gatanu mwiza kandi mugire weekend nziza ciao ciao. I want to buy kitchen materials. Any idea about the place? Oh yes, I use Blue Flame. That seems to be the best burner in Kigali. Welcome to Blue Flame. Nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga basanganize rero Nobilis guta gin n'agasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima Sentinero icyanga kidahusha icyaka Nobilis guta gin na Sentinero zengwa n'abahanga bo muri Sky Drop Industries aho iwacu mu Bugesera.